nkwifuriza amahoro y'Imana dukomeje kubana ku Mvano TV, gushimira ko wakoze subscribe cyangwa ukaba utarayikora ariko ukunda ibiganiro tukugezaho. Aka kanya tuje kukwizaho ibintu icumi byoroheje wakwibandaho mu buzima bwawe bwa buri munsi kugira ngo ugire ubuzima bwiza kandi buzira umuze. Kugira ubuzima bwiza kandi buzira umuze nibwo bukire bwa mbere umuntu wese aba akeneye kugira ku isi, kubera yuko iyo ufite ikibazo icyo ari cyo cyose kijyanye n'ubuzima nta kabuza bikugiraho ingaruka. Hari aho bigera rero umuntu akifuza ko amafaranga afite yose yayabura ariko agasubirana ubuzima bwiza. Hano rero muri iyi nkuru twabateguriye ibintu wakwitwararikaho kugira ngo ugire ubuzima bwiza kandi kenshi bitagoye cyangwa bidasaba ikiguzi kinini, ahubwo ari ibintu twakwitwararikaho tukazirikana ko ari ingirakamaro mu mibereho yacu. Ikintu cya mbere ugomba kwitaho kugira ngo ugire ubuzima bwiza ni ugutangira kugenda n'amaguru. Ahangaha tugirwa inama y'uko kwibanda ku mirimo ituma twicara hamwe cyane atari byiza, ngo ibyiza umuntu yatangira akagenda n'amaguru cyangwa se akajya akora urugendo runaka, kubera yuko uretse umutima wacu hamwe n'imikaya bikenera kuba byagendera ku muvuduko w'umubiri wacu mu gihe twagiye n'amaguru, n'ibindi bice byacu bitandukanye by'umubiri bibyungukiramo byinshi ku buryo kugenda n'amaguru bifasha cyane. Ikindi kintu cyo kwibanda kugira ngo umuntu agire ubuzima bwiza kandi ni ugukora imyitozo ngororamubiri. Ahangaha bifasha umuntu kugira umubiri ukomeye, bikongera bikanamufasha kumva abayeho yishimye, mbese ngo akumva ubuzima hari icyabuhindutseho bitewe no gukora imyitozo ngororamubiri. Ikindi kintu cyoroheje kandi umuntu agomba kwibandaho kugira ngo agire ubuzima bwiza ni kurya imbuto nyinshi. Imbuto ziri mu nzego zitandukanye kandi ziri amoko atandukanye, ariko zose zifite imimaro mu rwego rwazo. Hano rero kurya imbuto nyinshi ni ukuvuga ngo ni ukugerageza ukajya ugira imbuto runaka ufata ku mafunguro ufata no mu buzima bwa buri munsi, biri mu bintu biba biri kugirira umumaro umubiri wawe mu buryo utazi. Ikindi kintu kandi umuntu agomba kwitaho kugira ngo agire ubuzima bwiza ni kunywa amazi menshi. Amazi ni isoko y'ubuzima. Igice kinini cy'umubiri wacu buriya kigizwe n'amazi, nubwo benshi tutabitekerezaho cyangwa ngo tubyiteho. Ahangaha rero tugirwa inama yo kujya tunywa amazi menshi, kubera yuko umubiri wacu muri rusange kugira ngo ukore neza ukenera amazi. Ngo nta gice cyacu cy'umubiri kidakenera amazi ku bwinshi kugira ngo umubiri wacu umererwe neza. Ikindi kintu umuntu agomba kwitaho kugira ngo agire ubuzima buzira umuze kandi ni ukurya imboga nyinshi. Imboga ziba zikungahaye ku mavitamine anyuranye ndetse no ku myunyungugu byose bifasha umubiri wacu, cyane cyane umutima, gutembera ry'amaraso se, igogora hamwe n'ibindi byinshi. Kurya imboga rero nacyo ni kimwe mu bintu byunganira umubiri wacu kuba wamera neza kandi ugakora uko byagakwiriye. Ikindi kintu cyo kwitaho kandi kugira ngo umuntu agire ubuzima bwiza ni gucukubira n'ibimunaniza mu mutwe, ibi bizwi nka stress. Stress ni ikintu cyangiza cyane umubiri wacu, kubera yuko bishobora kugutera umuvuduko ukabije w'amaraso, kuba byatuma umutima wawe uhagarara, rimwe na rimwe bikaba byagutera umubyibuho ukabije hamwe na diyabete. Kwirinda ibintu bikuraniza mu mutwe rero cyangwa bituma upanika cyangwa se bituma utekereza ibirenze urugero kandi wenda mu buryo bukubabaje, mbese ibintu bituma mu mutwe hananirwa ntago ari byiza mu rwego rwo kugira ubuzima bwiza. Ikindi kintu umuntu agomba kwitaho kandi ni ukurekeraho kunywa itabi cyangwa se akanagabanya n'igipimo cy'inzoga yafataga. Ibi ngibi nabyo bifite uburyo byangirizamo umubiri ku buryo bunyuranye, ku buryo ngo umuntu agirwe inama yo kubireka kugira ngo abe yagira ubuzima bwiza. Tugirwa inama yo kureka itabi rero, tukanagirwa inama yo kutanywa inzoga zirengeje urugero, kubera yuko nabyo biri mu byatuma ubuzima bwacu bwangirika bukanagira ikibazo. Ikindi kintu umuntu agomba kwitaho kandi kugira ngo agire ubuzima bwiza ni ukwirinda amafiriti n'ibindi biribwa bikorerwa mu nganda. Ibi ngibi nabyo biba bifitemo ibintu byinshi byongerewemo, ku buryo ibintu tugura mu nganda duhita tubirya ngo biba ari byiza na gato. Hamwe n'amafiriti ngo byose biri mu bintu bishobora gushyira ubuzima bwawe mu kaga mu gihe wabifashe ku bwinshi. Ikindi kintu cyo kwitaho kandi kugira ngo umuntu agire ubuzima bwiza ni ukurya neza. Kurya neza ntabwo ari ukuvuga kurya ibihenze cyangwa ibiguze menshi, oya, ni ukugerageza ahubwo kuvanga amafunguro ku buryo bukwiriye kandi yose y'ingirakamaro ku mubiri wawe, kubera yuko ifunguro ryuzuye rituma umubiri wacu utuza ukanakora neza, mbese ugakuramo intungamubiri zose ukeneye kugira ngo ukore neza. Ikindi kintu umuntu agomba kwitaho kandi kugira ngo agire ubuzima bwiza ni ukuruhuka bihagije.
kutaruhuka bihagije bigira ibibazo bitandukanye birimo kuba warwara indwara izwi nka depression, kurwara umutima, kugira umubyibuho ukabije, kugira umutwe ukurira uruhande rumwe ndetse no kuzamuka kwa wa munaniro wo mu mutwe uzwi nka stress. Hangaha rero tugirwa inama yo kuryama tukaruhuka bihagije kubera yuko ngo umubiri wacu ubikeneye kugira ngo ubuzima bukomeze neza. Twari turi kukugezaho ibintu bitandukanye wakora kugira ngo ugire ubuzima bwiza kandi buzira umuze, akenshi ngo bitanasaba ikiguzi kinini, ahubwo ari gahunda y'ubuzima bwawe wahindura. Naha buri wese rero kubyitaho no kubigarukira ibyo atubahiriza uko bikwiye. Niba utarakora subscribe, kanda kuri buto y'umutuku byanditseho, kurikiza akamenyetso kameze nk'inzogera karakurikiraho. Iyi ni inkuru yose tuzakora ubutaha izakugeraho ku gihe. Turagushimiye.